Yesu we shuti nizera gisho bwanje winotabare yewe Yesu we shuti nizera ubwisho bwanje winotabare ninyanja inyuma nabanzi hirya no hino nabona imisozi yewe Yesu we inshuti nizera ubwisho bwanjye winutabare ninyanja inyuma nabanzi hirya no hino nabona imisozi iwowe mucyo utumurikira iwowe gihome kidukingira Zaburi ya 35 umurongo wa mbere kugera ku wa kane. Uwiteka burana n'abamburanya, bana n'abandwanya, endi ngabo nto nini ntuhagurikire ku ntabara, kandi ushingura icumu mu ntagara, wimimira abangenza, ubwire umutima wanjye uti ni jye gakiza kawe. Abashaka ubugingo bwanjye bamware bagire igisuzuguriro, abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ese ntiwavuze ngo abaremerewe ndetse n'abarushye abaruhura? Ese ntiwavuze ngo abaremerewe ndetse n'abarushye urabaruhura? Imfubyi zirarira, abapfakazi nuko, yewe gitare winutabare. Ese ntiwavuze ngo abaremerewe ndetse n'abarushye urabaruhura? Imfubyi zirarira, abapfakazi nuko, yewe gitare winutabare. Wowe mucyo bwanjye winutabare yewe Yesu we inshuti nizera ubwisho bwanjye
ngwino tabare mbere ninyanja inyuma nabanzi hirya no hino nabona imisozi yewe Yesu we inshuti nizera ubwihisho bwanjye ngwino utabare mbere ninyanja inyuma nabanzi hirya no hino nabona imisozi Zaburi ya 35 umurongo wa mbere kugera ku wa kane Uwiteka burana n'abamburanya bana n'abandwanya ende ingabo nto nini ntuhagurikire ku ntabara kandi ushingura icumu mu ntagara wimimira abangenza ubwire umutima wanjye uti ninjye gakiza kawe abashaka ubugingo bwanjye bamware bagira igisuzuguriro abajya inama yo kungirira nabi basubizwa inyuma mu izina rya Yesu Kristo amen ese ntiwavuze ngo abaremerewe ndetse n'abarushye abaruhura ese ntiwavuze ngo abaremerewe ndetse n'abarushye urabaruhura ubyizirarira abapfakazi nuko yewe gitare ngwino utabare ese ntiwavuze ngo abaremerewe ndetse n'abarushye urabaruhura imfubyi zirarira abapfakazi nuko yewe gitare ngwino utabare wowe mucyo